Ugarwe ni wena wena hano ariko nukora manyanga ndakumerewa nawe ubwo raho turushya kandi ari uri mu makosa urabyishyura nitwa Tamba Samuel navuye Kanombe najeje wundi mfite icyo kibazo kibemereye maranye iminsi nahawe ubutaka mu 2002 n'umuntu nakoreraga I was a man. Harakomeza cyane mu nzego z'umurenge n'akagari akagari karaje n'umurenge ntahari nyakubahwa perezida wa repubulika nagiye gushaka ikirakabaza saa 12 n'igice ibintu byanjye baraza barafata babijugunya hanze ntahari ntabazwa n'abantu ndahagera nsanga bazi imodoka yo kubipakira ndatabaza ahantu hose mbona umuntu wantabara ndangije ibintu bihagaze imbere bazana polisi zari zasigaye ku mirenge zose ziza aho ngaho bati ibintu turabitwara nawe tugufunge nyakubahwa perezida wa repubulika nuko habaye abaturage murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika kandi uyu nguyu igihe twabiye urubavu yaraje ni nawe namuboneye muha kontakiti zanjye akaza kumushaka ndi mu manama ndabura aho mpuguke ndamuhamagaraza mubiri wanjye turicara ambwira ikibazo cye ni umuntu yakoreye nk'uko abivuga umukecuru aramubwira ngo nazingazinga akazu ku isambu ye icya mbere yabikoze bitubahije amategeko ari akajagari icya kabiri uwo mukecuru avuga ntabwo yigeze amuha ubutaka kuko nashakishije n'aho bemeranyije n'aho basinyanye mutanda twaricaranye turabiganira nyakubahwa perezida wa repubulika nza gukurikirana ibyo arimo avuga ngo bamujugunye hanze nk'uko umubona yabaye sitabone birinda ubwo bahamukura icya mbere basenya akazu kubera ko ari akajagari icya kabiri umukecuru avuga ati jyewe iyi ni isambu yanjye n'umuhungu we avuga ntibinamwanditseho buri uko uyu nguyu nta cyangombwa nari nabimubajije arakibura icya kabiri tumaze kumvikana tumaze kubiganira yarambwiye ati ndakennye ndabibwira ngo niba ukennye dufasha abakene genda ujye mu mudugudu wawe wa puruvinge ku kennye uze tugufashe nk'umukene siko twabyumvikanye tamba ariko mwumve umuntu ukennye ubona amafaranga yo kuza akarara mu rugi tamba ndakeka yuko wagiye no ku mudugudu muramubona uko ahagaze aracyafite imbaraga bagasanga utari muri za kategori zigomba gufashwa aricyo gituma utazanye icyangombwa ngo tugufashe nk'umukene nicyo ngicyo navuganye kwa perezida wa repubulika nkaba ndi umwana wasigaye ngenyine n'umuryango wose amahirwe mbonye ndanezerewe bindutira kubona data kuko kenshi narabifuje ndafungwa komeza ugere ku kibazo cyawe ikibazo mfite ni amasambu y'aho mvuka ubuyobozi bwarayanyimye ubu nkora akazi k'ubuyaya narerewe muri oferi na ku nyundo umupolisi wantwaye nawe amaze kwishyuza imitungo aranjugunya nyakubahwa perezida wa repubulika ni hehe kizwi n'andi abayobozi wakigejejeho nta muyobozi utakizi meya arakizi no kuri tv wani nakigejejeho meya ari hehe ari hano nyakubahwa perezida wa repubulika ikibazo cy'uyu mwana naragikurikiranye nk'uko meya yabivuze hari amasambu yagurishijwe na se acyo yagurishijwe hagati ya 87 na 92 ayo ngayo aravuga ngo nayo ntibayamusubize hari amasambu yagurishije avugishije ukuri ayagurisha agifite imyaka mito ayo masambu akarere kayatse n'abayaguze ko atabahaye ingurane karayamusubiza arayafite kandi ari nawe wayagurishije niba mbeshya ambeshyuze hano icya gatatu harandi ayo ngayo bavugaga
barimo bagishaka gukuramo abaturage bari barayaguze hari nayo mu cyumweru gishize baguhamagaye bakwerekana impapuro bazihinduye wanga kuyakira uvuga ngo urashaka ngo ketse nibaguha na ya yandi yaso yagurishije zo aristabe naraduhanya oya ubu turaza kubikemura nabyo ngasubirire tuzagira nari yahubwo arimo abaturage bashaka kubakuramo nayo ngira ngo babarekeremo murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika kumpa ijambo ubu mundeba mpagaze ahangaha nitwa Mukarugaba Odeta nkaba ndi umupfakazi w'imfubyi umunani nkaba mfite umutungo nambuwe uri i Kigali umugabo wanjye yahaye witwa Nsengiyumva Daniel uburenganzira bwo kumukurikiranira inzu iri i Kigali mu mudugudu wa Buhoro akagari ka Nyakabanda umurenge wa Nyakabanda akarere ka Nyarugenge icyo kibazo ubwo basuraga akarere mu cyahoze ari Rusenyi tariki ya 10 y'ukwezi kwa gatandatu mu 2002 icyo kibazo nakibagejejeho banya kuwa perezida wa Repubulika umwanzuro wahafashwe mfite n'impapuro hano wahaye umuyobozi w'akarere ka Nyarugenge n'umuyobozi w'akarere mu cyahoze ari Rusenyi ngo bazafatikanye bandangirize ikibazo inyandiko bampaye ngo nshyire umuyobozi w'i Kigali ndayifite iranga mwafashe umwanzuro muvuga ngo nibasanga inzu ari yanjye ngo nyihabwe iyo nzu ni yanjye nayubakanye n'umugabo wanjye se munyana uwo mugabo tuburana iyo nzu avuka muri uyu murenge turimo hari n'abaturage bahano bamuzi rwose yitwa Nsengiyumva Daniel mwene ntabwo avuka muri uyu murenge nkaba mvuka muri Nyamasheke hariye iyo nzu yanjye imaze mu imyaka 18 ibi bintu banye inzego zose z'ubuyobozi uwo mu ministeri w'umucamanza mperutse kumwandikira ibarwa uwo nguwo muri kumwe ntabwo ndabona igisubizo inzego zose nazinyuzemo kuri perezidansi aho ngeze hose kubonye bamfashe hano ni kwa mparafatwa ni njye uheruka gufatirwa inyamasheke aba bapolisi barangota baranshuka bampa ngo amanomero ya telefone yabo ngaha aho banyandikiye n'amazina yabo ariho n'ukuri ntabwo mbeshya bagahora bandindagiza uretse gato abapolisi bari hano ninduzi iki kibazo baboroheje ninde we nani iyo kesi abantu banyu bayizi ni bantu n'abayobozi bayizi hano ariho abayobozi bari hano umuntu waba yizi niyo batari mu bayobozi b'abantu umuturage waba uzi iyi kesi ninde wagira icyo yitubwira nta muntu hano uzi icyo turaguha ababigufasha kubikurikirana hari ijambo navuga mu bantu bakimenya ntuye muri Nyamasheke umpeshe uburenganzira ku mugabo Kamari nuza gusura mu karere kacu ka Nyamasheke nzahabwa ijambo mfite abaturage benshi cyane bazi icyo kibazo cyanjye ibyo twabirenze turi mu nzira yo kubigukemurira mwakoze nuko ngira ngo ariko muri gakeya bamaze kumfata mu gitondo cyaho ubwo heruka muri Nyamasheke ntacyo biri butwongereho yaje kunyaka inomero za amakuru yose ufate ibyangombwa by'umudamu hanyuma ndashaka wowe na minisitiri kaboneka icyo kibazo muzakirebe neza mu gifatira umwanzuro nkaba mfite ikibazo cy'amafaranga twambegeye na bagenzi banjye ku rwibutso rwa Bisesero mu mwaka w'2012 kugeza uyu munsi ayo mafaranga twatarabona kandi twatayakeneye ngo twiteze imbere murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika mwambuwe nande twambuwe na rwiyemezamirimo witwa Sipiriye ariko igihe yamburwaga imirimo ubuyobozi bw'akarere n'ingabo na polisi batwemereye yuko bazadufasha kubona ayo mafaranga hashize imyaka yose nta kintu tubonye ko hashize imyaka ingahe ine murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika kuko iki kibazo cy'uyu mugabo Yohani yakingejejeho ndakurikirana sangwa mugabo Sipiriye yarahunze kuko polisi iri kumuri kugikurikirana yahunze atwaye amafaranga y'abaturage agera kuri miliyoni 6 n'andarengaho isoko bari barihawe na CNRG ari we wavuguraga urwibutso rwa Bisesero murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika hanyuma se
reka bazabakurikiranira barebe serenje bakorane nabo bashakisha amafaranga bazabakurikiranirwa iruhande murakoze nyakwa president wa republika mukwiye gushaka igisubizo cy'abantu sante bafashe isambu yanjye ikibazo mbaza kiri hariya muri rwankuba hari isambu twari tuhafite baragenda babibakiramo abatishoboye twajya kubaza bakavuga ngo akarere niko kazatwishyura ngubwo twaheze ryari bahubatse mu 2008 reka meya iki ugikurikirane none kugeza ubu nta ngurane abayobozi ntabwo bari bakize bagiye kujya gukurikiranira nagiye kugikurikirana abanyarwanda abanyarwanda kuzemuza